Nuziburi yo kirema mu padiri nti nange nari ko umubikira tugahurira yo umundi bikarangira tugarukanye rero ntabwo kwica ari ishema ntabwo kwica ari ubutwari karasira yarakomeretsa ahubwo yabuze umuntu wamwomora buriya ntimugira ngo kiragi komere n'icyo uyu munsi nicyo mu bwana akagera kanwa kahano akaza kayemwe akashaja akashaja turakukunda akashaja ntabwo umwana uzakura ziko papa ari akashaja bakunda akinisha ubwanwa bwa se nana ashaka umugabo azajya akora mu bwanwa bwo mugabo we umwana wese ni umwana yabo uwo wibyariye mu nda ni umwana yabo utabyaye urankunda abazungu cyane bakunda kwa adopta kandi uwo mwana ya adopta amufata nk'umwana we rero nitugira urukundo tukifuza guhoza abarira tukifuza gusekana n'abaseka tukifuza gufasha abakeneye ubufasha tukifuza gusangira n'ababuraye bizatuma urukundo rukwira mu Rwanda kandi nirukwira mu Rwanda tuzarusakaza n'isi yose icyo kintu kizakuraho kwiyahura ukumva ko ni umwana watwaye inda itarateganijwe wimutuka wimwita indaya wimwita ikirara ahubwo hari icyo utamuhaye mu bwana bwe yahawe n'abandi hari urukundo utamuhaye abandi bamushutse ko bagiye kumuha hari umugabo uherutse gutanga ikiganiro avuga ko ku umuntu yakwiyambura ubuzima akiyahura ari ubutware ariko se mu byukuri nawe ubona ko umuntu yakwiyambura ubuzima ari ubutware cyangwa byaba ari ubugwari mukuri giye uriya mugabo simuza ariko ndashaka kuzamushaka nkanaganira nawe kuko nawe afite ikibazo natangira kubiganira bye bya mbere umubona arimo avuga ibintu mbona ari umuntu uri bizarre ukuntu ariko nkaba nzi ko ari masetsa numvaga ko giye wari komeda arimo gukina nzara gukurikirana amateka ye numva ngo ni profeseri muri university ariko kubera yuko apotre wacu ajya kunda kubwiriza akavuga ngo nujya kubwira umubusikologe ngo na gukansoringe uzasanga wadivorushije gatanu cya gikomere mfite jewe Riane nimba ntaragikira nago nzagikiza abandi uravuga harya yitwa birasa karasira karasira afite igikomere karasira yarakomeretsa ahubwo yabuze umuntu wamwomora buriya ntimugira ngo kiragi gikomere n'icyo uyu munsi nicyo mu bwana na nyuma yuko akuze yahuye n'ama deception menshi ntabwo muzi pe sindanahura nawe ariko mu magambo ye mu ndoro ye jewe ndanakureba ngahita amenya yuko wakomeretse uziko hari umuntu ukureba gutya anareba tuje pe ariko akaba afite ibikomere ugahita ubimusomama hakaba n'ukubwira ibigambo byinshi menshi cyane agukomeretse karasira rero nawe akeneye kuganirizwa kandi karasira akeneye urukundo buriya karasira abonye umugore mwiza ufite urukundo muri we apana ariko abagore baza bashaka kurya ibyo utunze kuko uyu munsi dufite abagore bamaze kwigira mu mbabare singiye gutukana bamaze kubisiha bo baza baje gukegeta ibyo utunze gusa badakeneye kugukunda noneho uwo mugore rero yaje ntabwo akomora ibikomere ahubwo arabigutera kurenzaho byakubitiraho ibyo wivukaniye byakubitiraho ibyo wakuriyemo mu miryango bikarangira wiyahuye cyangwa se ukasiguna mwishe nawe barahari rero ariko hari n'abagore bazima bazi ko ari bo muti akaza avuga ati njye nkunda kubaho wamye ko giye umugabo wanjye yaje ari umuti ku buzima bwanjye umugabo wanjye ubundi muri gahunda ze cyangwa gahunda z'ababyeyi be yagombaga kuba umupadiri yagombaga kwiga seminari akazaba umupadiri hari n'igihe tujya twicara data bukwe tugatera urwenya njye data bukwe turakundana cyane birenze n'abandi mbese niwe mubyeyi nsigaranye ku isi y'Imana andutira papa na mama bitewe n'uko ntamfata bitewe n'uko nankunda nta nubwo ajya ahamagara umuhungu we abatuye igitarama kukamonya ariko afata telefone aho guhamagara umuhungu akamamagara bite mwana wa mumeze neza abana baraho na crema araho ntabwo ajya amagara crema ngo amubaze ngo Eliane araho oya nijya ahamagara rero data bukwe tujya twicara yigeze kumbwira umunsi umwe ngo Eliane ngo buraho arampemukiye ni gute papa ngo nari nzi ko crema azaba umupadiri ngo numvaga nshaka umwana wanjye azaba umupadiri ngo numvaga aricyo kizanshimisha ndamubwira ntinyumvira papa ni ukuri nuzi buriya crema umupadiri nti nanjye nari ko umubikira tugahurira yo ubundi bikarangira tugarukanye ubundi ntabwo bisanzwe ko umukazana na sebukwe batera burage gutyo noneho mabuka arangije avuga ngo Eliane se yari gukunda ko aba umupadiri ni umyumvira mama yewe ni wese yari gukunda ko mba umubikira tukabiteramo urwenya tugaseka
nukuri niba hari ahantu ngewe njya nkumva ndaruhutse nkumva ndishimye ni kwa data bukwe nubwo kera najyaga njyayo ngataha mbabaye ariko uyu munsi nsigaye njyayo ngataha nishimye mu buzima bwanjye bwose mabukwe na data bukwe bansuye yiwe ndanezerwa cyane bimwe birenze rero umugabo wanjye nkuko yambereye umuti akangiza igikomere nari mfite akangira umuntu niko hari nabagore uyu munsi bakeneye kugira abagabo bafite ibikomere abantu iyo ugize imana ro gahura n'uwo mugore ya turoma warufite irashira cya gikomere warufite kirakira ukongera na ukaba umuntu muzima mukabyara abana beza bishimye birababaje kuba warakuriye mu bisebe nk'ibyo ukaba warakuriye ku nkoni ugakurira ku bitutsi inyura zidafite icyo zishingiyeho kugucyura n'undi wewe wavutse igihe kitageze wavutse udakenewe wewe ugasangura cyurira umwana ko gihe yavukiye kitari cyo umuryango yavukiye mutari wo ubuze kuri mu mwica nawe abazabyara niko azabagira ariko iyo ugize imana ukabona ukomora ibyo bikomere akakwereka yuko kuburiho byonyine ari iby'agaciro wavutse ku mugambi w'Imana ndibuka maze gutwara inda y'umwana wanjye w'imfura hari timu yahagurutse kunegeka kuyikuramo hari na abadokteri buriya ntashobora kujya kwivuza aho giye muri iki gihugu kubera ko bakiriye amafaranga yo kunkurira mwinda ariko ndavuga ngo niba narakomerekejwe no kuvuka uyu mwana we ngiye kumwicira iki ndamuburiza icyo ubuzima harya kuba ngo ngiye kubyara ndu mwana bivuze ngo nica undi mwana noneho mugiye nyitekereza ibyo mugiye nkibaza kuri ibyo ndabyibuka hari mu kwezi kw'icyenda 2004 ndi mu rusengero restoration njye kumana umva ijwi rimbwiye ngo uraramuka wishe uwo mwana urapfana nawe uwo mwana ni umugisha kuri wowe ni impanuka ariko kuri jyewe nari namuteguye ndahindukira ndebye mbona iruhande rwanjye hicaye Charles Murigande iruhande rwanjye hicaye ndi mugabo yari umusirikare nawe kaga Charles kwisiko aba bapapa ko ari babiri ko nta numwe unabizi ko ntwite nubwo hari bamwe muri famiye yanjye baziranye ariko ntabwo babizi yuko ntwite ntiwose bambwiye ibi bintu numva ntaye umutwe ibinini nari mbyambariyeho nari narabitorokanye kuri iryo vuro rimwe ntavuze n'uwo mu docteur araha rero ko niyo urwa rero inshuti yanjye sinshaka kugusurayo kuko iyo mpageze buri gihe cyangwa se niyo nciye imbere y'ivuriro rye mpita nibuka ko yaragiye kunyicira umwana ese iyo nza kwicuriya mwana nari kuba nkize ibikomere hari amahoro nari kuzabona se mu buzima bwanjye abantu benshi rero bajya bafata icyemezo kigayitse ngo kugira ngo yiheshe amahoro y'akanya gato uyabona ko kanya ukibikora ariko nyumuhura n'ingaruka zikomeye cyane ubu munsi yo ndimo nsekana n'umwana wanjye iyo nagiye kumusura ku ishuri iyo ndebye ukuntu kari proud y'ikigo ikigo cye kiramukunda cyane kuko uwo mwana ni ishema ry'ikigo cyane iyo ageze muri karitsi abantu bose barashika minyone iyo ageze ku rusengero abandi bana minyone mbese ahantu minyone ageze ni nkaho mama minyone ageze mbese sinzi ukuntu nabivuga kibaza ngo iyo nicura umwana uyu munsi hari byishimo nako bafite nari kuzavaho nanjye nkiyica rero ntabwo kwiyica ari ishema ntabwo kwiyica ari ubutwari ntabwo naje ntabwo gyewe ndabona uwigisha bambitse peta njye nkunda kuvuga ngo iby'isi binyigisha iby'ijuru igisirikare cyabaye ndumwana urugamba rwo kubaho urwanda rwabaye ndumwana ariko uyu munsi njye nkurikirana amateka yarwo dore ko numvaga mfite ishema nanjye ntago byankunda ariko njye numvaga amaherezo nzaba umusirikare cyangwa se numvaga mpora nshaka kuba ishema ry'igihugu cyanjye ku buryo nunaganira umunsi bizagukunda cyangwa se umunsi bizankundira papa na mama bakabohoka bakaba batanga ubuhamya bazabibabwira ko ari jye watumye iwacu bataha mu Rwanda papa yari umukada ari burokirita abana baza ku rugamba none burya ngahora mbaza bajya hehe nkajya mbaza kubera iki abarundi bahora badutuka ngo turi imva z'abanyagweso sogokuru akambwira ngo iwacu ni mu Rwanda ngo ni igihugu cy'amata n'ubuki kuki tudataha mu Rwanda bakambwira ngo ni ukubera yuko mu Rwanda bicana tugiye yo batwica numvise ko Habyarimana yapfuye nabwi kuva iryo joro babi umuntu waje kubitubwira iwacu ari umusaza witwa Gafondateri yakomanze iwacu saa kumi z'ijoro kuva uwo munsi bavuga ngo yapfuye sinongeye kurya sinongeye kunywa nabwiraga iwacu dutahe mu Rwanda nari nzi ko ningera mu Rwanda ntazongera gukubitwa ntazongera gutotezwa ntazongera kuragira inyana
ahubwo noneho nzajya nkwa mata nzajya ndyubuki nzajya nkora ibintu byiza noneho bakanshima kubera ko turi iwacu uyu munsi rero iyo nibutse amateka yababohoye u Rwanda je nkunda gukurikirana y'intware kuko nza abantu benshi bajye badizatinga bakagaruka hanze y'igihugu Eh twasanze hari yinzara hari yimbeho hari umuntu umwe cyo giye ari numurasta afite dread yari yarashatse umugore w'umuzungu kazi w'umufaransa aratoroka bageze mu birunga aratoroka bene nyina bahaguye ari bangahe uwa aratoroka aragaruka uyu munsi hari peta ageza yambikwa kuba kiriho ikibabaje n'urugo rwaramunaniye ntabwo nenerwa kubohora igihugu ngo ubohora urugo njye nkunda kwanga nunanirwa gutunga urugo ikizabwira umuntu w'ikigware Iyo rugamba rukubise warahunga. Iyo yumvise abaturanyi barwana mu buzima bwanje no mu mateka yanjye ahantu hose muzabaza sinshobora gusanga hano hari induru ngo nceho nigendere kirazira. Ndemera ngasesera nkinjira mu hagati nkajya kumenya ikintu giteje iyo nduru. Kubera ko mpara numva ntashaka kubona abantu bashyamiranye. Mora numva nashaka kubona abantu bangana. Mora numva nifuza abantu bakundana bari umwe kandi bahuje bajya inama none nkibuka uwo mugabo ukuntu yacitse akagaruka yaje arwaye inda madredere abaye inda ibintu byose araza rongera yihisha iwacu baramuhamaze yo koga bagira gute baramwondora aho kujya ngo subire ku rugamba ahita yurira indege ajya mu Bufaransa uyu munsi nta gaciro afite no muri societe urugo rwaramunaniye umugore baratandukanye abana ntiyabareze Niyabaye intware ngo abohore igihugu cyangwa gipfire ese urumva niba utabasha kwitangira abantu runaka utabasha kwitangira abana wabyaye utabasha kwitangira umugore washatse utabasha kwitangira umugabo washatse utabasha kwitangira umuryango uvukamo urumva hari ubutware ufite none si intwari si yambi kwipeta tuvugisha ukuri ko nawe uri mukuru wari wabona umuntu wambi kwipeta atari kore je rero buriya kubera yuko mpora numva nshaka kugushimira intware mba numva nta kundi nazishimira kuko nshobora kumugurira icupa rimwe ntirigire icyo rimumarira nshobora kumuha ibihumbi ijana ntibigire icyo bimufasha ariko numva namusupportinga numva nagerageza gukora ibyo yifuzaga kuba yageraho uyu munsi tuzi abamugariye ku rugamba abo bantu ni intware ese niba yaramugajwe n'amasasu kugira ngo gye uyu munsi mbe ndiho mbendi mu gihugu kiza nk'iki kuki ngiyewe nta mugazwa nibibazo ariko byibuze nkamutera ingabo mu bitugu cya gihugu yifuzaga kubohora kikaba kiza kurenza nabwo ronki gikira cyo umuntu wakwiyahura ngo no butware turimo tugana ku musozo umuti wabuye umuti nuko wabanza uwagakira mu mutima wawe kugira ngo gyewe mbashe kubabarira umuryango wanje kugira ngo mbashe kuwakira kuko nubu wabibonye ko nsanze mu kazi ndi kumwe na mama ndi kumwe n'abavandimwe banje papa wanje uyu munsi ni njumutunze abavandimwe banje hafi ya bose business barimo ni nje wazitangije nabanje kwibabarira ndabanza nibabarira bya bindi byose nashinjaga abandi kuba nzi ngo runaka ntankunda runaka aranyanga narabanje ndabyibabarira hari umuhanzi kazi nkunda cyane yitwa Rine Gahongayire Yigeze avuga ijambo ngo njya mfata miruwari nkireba nange narabanje nibabara muri jewe noneho ntangira kwiyumvamo ko ndi mwiza yamazuru bambwiraga ko ari mabi ntangira kuyabona ko ari meza narinzi ko abagabo bose ku isi y'Imana ari abagome mpita mbona umugabo iruhande rwanje mwiza noneho mpita mvuga okay niba hari umugabo mwiza nange birashoboka ko naba mwiza kandi ubwo niba tubaye beza turi babiri ku isi tuzafata rwa rukundo turisha yaringe mu bandi Babana b'impfubyi bariraga tubafate tubahoze nakubwiye ngo nujye ari wanjye uzasanga hari ibikorwa byinshi ntakora kubera abana ndera sinjya nkunda kubona umwana ubabaye sinjya nkunda kubona umukecuru ubabaye sinjya nkunda kubona umuntu mukuru ubabaye numva naguhoza basigiye nkababara ariko ukishima rero nitugira urukundo tukifuza guhoza abarira tukifuza gusekana n'abaseka tukifuza gufasha abakeneye ubufasha tukifuza gusangira n'ababuraye bizatuma urukundo rukwira mu Rwanda kandi nirukira mu Rwanda tuzarusakaza n'isi yose icyo kintu kizakuraho kwiyahura ukumva ko ni umwana watwaye inda itarateganijwe wimutuka wimwita indaya wimwita ikirara ahubwo hari icyo utamuhaye mu bwana bwe yahawe nabandi
hari urukundo utamuhaye abandi bamushutse ko bagiye kumuha agendera muri ya cyakintu cyitwa urukundo kandi cyari ikigare atwara indabo noneho rusasa bari bw'urumuha mu ruhe na wa mwana uri mu nda azavuka ari byishimo hari amazina twita abana ayo mazina nituyahindure jewe nta mwana wanjye uzasanga afite izina ribi hari kaze uwo niwe imfura yanjye hari ineza niwe umukurikira hari ishimwe nuwa gatatu hakaba na kwizera amazina nge ngenda nita abana banje ni amazina y'umunezero ni amazina azatuma umwana akura yumva ko muri sosiyete akunzwe ikindi ntoza abana banje bakira abana urukundo kandi nkamutoza ko nubwo yaba ari umwana wambaye ibirenge agomba kumukunda abantu nabadukorana hano imbere bose babikubwira ngenge ntoragora abana bo mu muhanda nkabatwara icyo mba nshaka ni cyo umwana ave mu muhanda akurana urukundo abone urukundo nyarwanda abone urukundo rwo muri sosiyete marereza mako bana babye mu muhanda y'umutwari y'umwana akabura icyo asabisha arongera akamukwaga ariko intego yanje mba nshaka mbishyurire mbigishe bagira umunezero bagira ibyishimo bazakura ari abana bafite urukundo n'ukuri uzareba umwana wakuza afite urukundo wabo n'undi agakura afite urukundo wabo bagahura bagashakana urwo rugo rurakomera ikintu rero nasaba sosiyete nyarwanda ni ukugira urukundo ni ugutetesha abana mukamucyaha ko zikosa mucyahe umwereke ko ikosa yakoze ari ikosa ariko wikubita mukuri njya nkubita abana ariko simukubita byo kumukubita ufata agakaba mbere cyangwa akanyafu cyangwa agashyuka mukubita kukabuno kamwereka cyangwa se kudutoki kamwereka ko kanakoze ari kabi ariko gya kenshi buri abana banje mbahanisha ijisho shobora kuba wicaye muri sari wanje umwana wanje agakora ikintu nkamureba gutya gahita yibwiriza icyo mugiye akihuta abana banje bazi uko ari mama giri gitsure kimwe gikomeye cyane ako bazi ko niba ari n'umuntu bakunda cyane ni mama bazi yuko homework ni papa yibakoresha nta wundi niyo ugiye kwakoresha homework akavuga you are not our daddy bazi ko homework ni papa uzikora nta wundi kubera iki cyagiye papa arimo mukoresha homework hari utugambo burya baganira hari utuntu tw'urukundo amwereka hari ijambo bahimbye papa wabo ngo agasaza kwa afite imvi papa wabo buriya nyinshi noneho akagera kanwa kahano akaza kayumwe akashaja akashaja turakukunda akashaja ntabwo umwana uzakura aziko papa ari akashaja bakunda akinisha ubwanwa bwa se nana ashaka umugabo azajya akora umugandwa bw'umugabo we kandi abagabo burya bakunda umuntu batetesha nge ntabahungu nabyaye mfite abana b'abakobwa gusa ariko iyo mbyara n'abahungu nari kubatoza kunkunda cyane kuko umuhungu wakunze nyina cyane akunda n'umugore we umukobwa wakunze se cyane akunda n'umugabo we sosiyete nyarwanda rero nayitoza gukunda abana kuganiriza abana gukina n'abana ngaruka ku kantu abagabo bakunze kumbwira ngo abagabo ntabwo twebwe dukunda umuntu utubwira ibintu byinshi nuko ntawe wabonye ubikubwira ntabwo ugeze ubyinirirwa nta duhozo wigeze uhabwa nta tuvugirizo wigeze uvugirwa nta turingushyo gye rero nagize amahirwe nshaka umugabo ugerageza kumbyinirira naranigeze kubyinirirwa na nyogokuru bituma jyewe buriya turyamye atanseguye kuboko sinsinzira kubera ikintu naramenyera ko nyogokuru ndaza hano mu gituza cye akanshima mu mutwe ngasinzira urumva nubwo nagezeho nkabikihebe ariko nari mfitemo ka kantu kurukundo nigeze guhabwa mu gihe gitoya so babyeyi nsoze mbisabira ngo umwana wese ni umwana yaba uwo wibyariye mu nda ni umwana yaba utabyaye urankunda abazungu cyane bakunda kwa adopta kandi uwo mwana yadopta amufata nk'umwana we twige kwa adopta twige gukunda abana bose nk'abacu njye mbwira aba bana bankorera ngo umwana uzamvaho ntacya nkuyeho azambabaza cyane yaba mu rukundo yaba mu kazi yaba mu bifatika yaba no mu gakiza ndumva nasoza aricyo nisabira sosiyete nyarwanda aricyo nisabira amadini cyane ngiye ngaruka ku madini kuko ndi umukristo nimutoze abakristo banyu urukundo niba watararuhawe mu bwana nimumwigishe kurugira we noneho aruhereze abari inyuma ye niba umuntu muririmba namukunde nka murumuna wawe niba umuntu umusenga namukunde nka mweneso ndumva aruko ngo kogewe nabisaba sosiyete muri rusange murakoze ku kiganiro kiza muduhaye murakoze cyane namwe.